Hamian, the Aguirre, Miss Sakura, no creatures, I mean, as many a queen, the money, Ndirutagoragora ku rugamba nushigaye ibigango sintaga gutabazwa ndasana ho rukomeye. Guma. Nyamabiyenza muhasha bashimusi mwogeza bintwari muze tuvuga imihigo hahanze habyina umuhanga dore. Naha bahizi koko ye ye he. Banyiri imbere nyirimbabazi rwose ntugire ngo ndayumva ngewe nshatse kuganira. Urya ngo inkingi imwe ntigera inzu ho kwigerera isenya n'urugero koko yehe. Tumva basore mukibyiruka mureke mbahane ngihumeka mujye mwubaha ababakuriye umukuru wese abafite umwanya wa mugenewe mu muryango narwo n'urugero koko yehe. Yegoko humura nzajyayo yewe muntu nkurikirana azaba ashaka umwanduranyo kandi muntu nkurikirana we ehe azaba ashaka umwanduranyo. Inkuru mbi ntituratsinzwe Urumbe ni turatsinzwe na huruyongo ntumbwende ntabisiga ntiyabisanze ishuzi y'abazimu ntirenga itongo gutinda zira kurenga mwanya nawe ndi n'imwanya uramvano fata ko niyo gabo n'ubundi amavuta umugabo namuraye ku mubiri n'ubundi kuba gito n'ubwende yehe. Niragasanga nyamiryango ubwo nari nakubujije kujya mu rucaca kujya guteza abagabo imanza kandi umukobwa ari nyampinga yego. Umva rero nkubita mubyeyi nkumbirize kurira urasa ndabizi kuko ntazi kuzibuki ejo bundi nzajya kubyiga yego. Burya rero nitwara ukataza ukisibo mu gitero ntabwo wabazanshaka nzabacakaraza kandi nzabatwara umuntu ntaki ntacyo bizantwara yego. Ndaca mu mwotsi ntunguke mu muyaga ndaciye mbari ntunguke iyambarara ndanyura mu kirambi ntumbagira ikirere burya ikinimba kibyina ukizi yego. Umva rero mwabasoremwe burya rero nta uraguriza ingoboka ejo bundi isazi zarateye zasanze nkiryamye zinkubita imigeri kundi n'ubu ndwaye agasebe kazo yego. Umva rero wa musore w'idigi n'inkumi y'amabinga burya ngo ni ibibi byahuye. Umva rero yanze kuba umutende ngo adatinda gutwikururwa nibwo yakoye amashyi umunani kandi acyura ikinyendaro yego. Umva rero imbwa yibye umuhoro imbaraga zirawubika isazirawutemesha none rero murakize murakenga kugira ngo ntango miburabubuye yego. Umva rero simpinga ibicumbi nk'ibigore byaguzanyije simpagati intama kandi intambara imaze kurema singugu n'ibigori ku mugongo mugira urugiye yego.
kuva rero mwabasore mwe kasingize isuka yacu ushegesha bishanga inyanda zishungeye yahinza amataba intango zibura intereko yahinza umubande nuba maranda laranda yego nyirahinga nyirahinga ingufite abahinzi inga nyirahinga umva rero mwabasore mwe mwige mumenye ubwenge ukomere ku muco wacu urangwa no gushishoza naho imico yahandi mujye muyishungura mudashibuka niyo majyambere rwanda rw'ejo yego Namajambe, umvarero, namajambe, umvarero, namajambe, umvarero, namajambe, umvarero, namajambe.